Ndashaka kuguha kano karabo, ugende ukamanike ahantu hafi y'ahantu urara, ujye wumva kano kuka keza karimo, ubundi nukareba ubonemo ifoto yanjye. Ni ukuvuga ngo rero ndashaka kukumenyesha aya magambo: niyo yaba inzoka y'inkazi, ingwe, nako inkuba, nta kintu na kimwe cyakunkura iruhande, nibwo bawugurwanira mpaka. Urumva, niyo barasa, urumva, cyangwa nkumva bombe ituritse za zindi zabo zo kwa ba Putin, urumva. Ariko shawe. Cyangwa icyo aga sha. Nta mbwa yurira igiti sha. Kiriya kintu kirimo kukubeshya ngo iki, mwana? Nibura byo reka mbivuguze. Yari ari kumbeshya ngo umva ngo n'inkuba yakubita ngo Reka se. Ntiyansigaye ikibwira amazi cyo. None gitinya n'ijwi Bisa ry'umuntu. Nkubura none umuntu. Mva rero, reka nkubwire, hindura akatuze twijyanire. Barambwira Urabona ko njyewe rwose nakurwanirira mu bintu byose. Fata akaboko muhite muhaguruka. Vayo twigendera ahubwo kabisa, tora n'utuntu twawe rwose. Ngaruka. Arambabaje cyane. Mbese uriya muntu yakurokora iki, mwa? Ndabizi. Nta mbwa yurira igiti sha, imbwa nitsangamo hano. Sha, narigize ngo ni urunyamaswa rw'inkazi, none ni ikigabura, ariko n'ubundi ndabona ari igisore. Kiramujyanye sha, ariko kugira ngo banyirire nibamujyane. Rwose wirwaneho no ku muntu wakurwanirira.